Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane, izina ry'Uwiteka nirishyirwe hejuru, Imana yacu niyamamare cyane, ukuboko kwiza k'Uwiteka nigukomeze gushyirwa hejuru, mu izina rya Yesu. Uyu munsi byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Byuka urabagirane, uyu munsi ni itariki 6 ukwezi ko n'ukwa gatatu, umwaka ni 2026. Yobu kiza avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo erega haracyariho ibyiringiro, naho igiti cyatemwa kizongera gishibuke. Uyu munsi Uwiteka Nyiringabo Imana aguhaye kongera gushibuka. Wari waratemwe, ariko Uwiteka aguhaye gushibuka mu izina rya Yesu. Ubuzima bwawe Imana ibuhaye gushibuka, ubuzima bwawe Imana iburemye bundi bushya, ubuzima bwawe Imana ibwubatse bundi bushya, ubuzima bwawe Imana ibukomeje bundi bushya. Ndagira ngo nkubwire, naho igiti cyatemwa, naho ubona nta nzira, naho ubona byari byarayoberanye, naho ubona bakubwira ngo byararangiye, naho ubona bakubwira ngo warapfuye, naho ubona bakubwira ngo genda utegereze kuzapfa, ni ukuri reka nkubwire, haracyariho ibyiringiro. Naho igiti cyatemwa kizongera gishibuke. Uwiteka aguhaye kongera gushibuka, Uwiteka aguhaye kongera kurabagirana, Uwiteka akongereye ubuzima, kandi Uwiteka araguhagurukije. Witinya, witinya. Hari ibintu byari biri kugutinyisha, ariko witinya. Hari ibintu byari biri kuguhungabanya, ariko humura, haracyari ibyiringiro. Haracyari ibyiringiro wa mukobwa we, haracyari ibyiringiro wa mumama we, haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro. Ni ukuri haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro yuko ubuzima bwawe Imana yakongera ikabuhagurutsa. Haracyari ibyiringiro bw'uko Imana yakongera ikaguha akazi, haracyari ibyiringiro by'uko Imana yakongera ikagukomeza, haracyari ibyiringiro yuko Imana yakongera ikazura bizinesi yawe yanze, haracyari ibyiringiro yuko Imana yakongera ikazura ubukwe bwawe bwapfuye, haracyari ibyiringiro ko fiyanse wawe wagiye yagaruka, haracyari ibyiringiro ko urugo rwawe rurimo induru uyu munsi Imana yaruterereza, haracyari ibyiringiro umugabo wagutaye yagaruka, haracyari ibyiringiro abana bawe Satani yabatwaye ubwenge, aya masaha Imana yakongera ikabaha ubwenge. Haracyari ibyiringiro mu kazi kawe, harimo induru ntago kari kugenda neza, Imana nonaha ibasha kongera kugaterereza ikagatunganya kakagenda neza. Erega haracyariho ibyiringiro, nubwo igiti cyatemwe kizongera gishibukwe, nubwo igiti cyatemwe kizongera. Haracyari ibyiringiro Imana iguhaye kongera gushibuka, Imana iguhaye kongera gushibuka, Imana iguhaye kongera gukomera, Imana iguhaye kongera guhagarara, haleluya. Haracyari ibyiringiro, byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Aya masaha nzanywe no kukubwira ngo byuka urabagirane. Imbabazi z'Imana zibonetse kuri wowe, ubutware bw'Imana bubonetse kuri wowe, umucyo w'Uwiteka urarashe kuri wowe, gukomera kw'Imana. Haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro. Ndavugana n'umukobwa, haracyari ibyiringiro. Ndavugana nawe wari warataye ibyiringiro, garukira Imana, garukira Imana. Imana iracyakora, iracyari ya Mana, iracyari ya yindi yambukije Abayisiraheli inyanja itukura. Aya masaha ibasha kukwambutsa, aya masaha ibasha kukwambutsa, ibasha kukunezeza, ibasha kukuremera ubuzima bushya, ibasha kukuremera icyerekezo gishya, ibasha gukora cyane ibiruta ibyo twebwe twibwira. Iyi ngiyi irabasha, ni Imana ibasha cyane, ni Imana ibasha gukora cyane ibiruta ibyo twebwe twibwira, ibasha gukora. Ndavugana nawe, humura, ndavugana nawe, witinya, ndavugana nawe, wigira ubwoba, ndavugana nawe, irashoboye, ndavugana nawe, niyo kwizerwa,
ndavugana nawe, yihanga amaso, ndavugana nawe mama, hanga amaso Imana. Wowe urarurira, Imana imanuwe no kuguhoza amarira. Wowe uhorana agahinda, Imana imaze kugukuraho agahinda. Wowe uhorana ubwoba, Imana ije kugukuramo ubwoba. Imana izanye amahoro mu mutima, kandi Imana izanye umunezero, kandi Imana izanye imbaraga. Akira kongera kubyutswa n'Imana bundi bushya, kuko ari Imana ishobora byose. Mwami Yesu Kristo, Imana ishobora byose, Imana y'imbaraga. Ijambo ryawe riravuze ngo erega haracyariho ibyiringiro, ngo nubwo igiti cyatemwe kizongera gishibuke. Ndasenga nsengera uyu muntu wari unkurikiye Mana, ongera umuhe gushibuka mu izina rya Yesu. Ongera umuhe gushibuka, yaraciwe, yaratawe, yararetswe, yarajugunywe, ariko Mana ongera umuhe gushibuka. Ongera umufateho Mana, amaboko yawe ni magari, amaboko yawe ni maremare cyane. Ndagusabye ongera umufateho Mana, fata ku buzima bwe, fata ku buzima bwe, ongera umufateho, umuhagurutse. Ndasengera uyu mugabo Mana nyiringabo, uyu mugabo arihebye, umutima uri kure, kuko ibyo agerageza gukora byose biranga, ariko none aha ndamusengeye, muhereza umugisha, ndamusengeye muha imbaraga, ndamusengeye muha ubuzima, ndamusengeye muha amahoro, ndamusengeye muha umunezero, ndamusengeye Mana imbaraga n'imbabazi zawe nibiboneke kuri we. Ndamusengera amaraso yawe amwambare mu izina rya Yesu. Mana hari abantu bacitse intege, abo ndabasengeye Mana, imitima yabo yigarure Mana, agarura imitima yabo. Hari abantu bacitse intege, abo Satani yihebesheje, abo Satani atwaza igitugu, abo ngabo barihebye, abo ngabo barananiwe, abo babuze uko bagira, ariko ndasenze Mana, manura imbaraga mu mitima yabo, mu buzima bwabo, bamanuriremo imbaraga, bamanuriremo ubushobozi, bamanuriremo ubutware, bamanuriremo gukomera. Ubiyereke Mana, ubihishurire, ubabere Imana, ubabere umurengezi, ubabere umutabazi mu izina rya Yesu. Ibyabarwanyaga byose nanjye ndabirwanyije, ibyabananizaga nanjye ndabinanije mu izina rya Yesu. Buri mwuka wose w'abazimu n'abadayimoni, uwo mwuka ndawusenye mu izina rya Yesu. Mana ndasengera abantu bawe, abo Satani yateje agahinda. Hari abantu Satani yateje agahinda aya masaha Mana, bamara agahinda. Uyu muntu ufite agahinda, mukureho agahinda Mana. Hari umuntu ufite agahinda aterwa n'urugo rwe, uyu muntu mutabare. Hari umuntu ufite agahinda aterwa no guhora apfusha ubukwe, uyu mutabare Mana. Hari umuntu ufite agahinda aterwa n'imiryango avukamo, uyu muntu mutabare. Hari umuntu ufite agahinda aterwa n'abana be, uyu muntu mutabare. Murwanirire Mana, ni wowe ujya umara umubabaro, ni wowe zoni mashando wiribirifa, ni wowe Mana. Ndasengera ubwoko bwawe, buri muntu wese unkurikiye uwumvishe isengesho, aho ari hose muremera ubuzima, aho ari hose muhagurutse, aho ari hose mubambira amahema. Iyi saha Mana nyiringabo, mubambire amahema mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengera uyu muntu ufite dayimoni y'inyatsi, buri kintu cyose akoze kiranga Mana. Uyu muntu ndamusengera, muremera ubundi buzima, bohora ibiganza bye Mana, mukureho umwuka w'inyatsi, mukureho umwuka w'igisuzuguriro. Iyi nyatsi y'abadayimoni nimurekure mu izina rya Yesu. Ya maraso wamennye ku musaraba i Golgotha Mana we, aya maraso namubonekeho, aya maraso namugaragareho, aya maraso namubeho Mana. Uyu muntu mubohore Mana, uyu muntu mubohore Mana, uyu muntu mubohore, bohora ubuzima bwe, mubohore Mana. Mukureho inyatsi, mukureho uburetwa, mukureho igisuzuguriro Mana, mukureho igisuzuguriro Yesu we. Ariko Mwami w'abami, mukureho igisuzuguriro ndakwinginze, mumara umubabaro ndakwinginze, mumara agahinda ndakwinginze. Uyu muntu muhagurutse, uyu muntu mubera Imana, uyu muntu mubera umurengezi Mana. Abantu baha umugisha imirimo y'amaboko yabo, buri muntu wese icyakora ugishyiremo umugisha. Umuntu ukora akazi ugaha umugisha, umuntu ucuruza ubiha umugisha. Uwari umushomeri ndamusengeye, ndamuhagurutsa mu bushomeri Mana, muha akazi keza k'umugisha. Mugirire neza umubambira amahema, mugirire neza umubera Imana, mugirire neza umubera umutabazi. Imbabazi n'imbaraga zawe biboneke kuri we Mana. Bamba amahema, iyerekane kandi wigaragaze, iyerekane kandi witamurure, iyerekane Mana, iyerekane. Urakoze Mana kurengeye ubwoko bwawe,
urakoze Mana. Ndasengera uyu muntu wajyaga buri bitotsi, uyu muntu buri bitotsi uryama akabura ibitotsi, ndamusengera Mana muha ibitotsi, ndamusengera Satani yamutwaye amahoro yo mu mutima, ndamusengera Mana mugarurira amahoro, mugarurira umunezero, mugarurira ibihe bye, ibyo Satani yamunyaze ndabigarura, ibihe bye ndabigarura, ibihe bye ndabigarura, mugarurira ibihe Mana, mugarurira ibihe Mana. Umwuka wera wawe amusange, umwuka wawe wera mwuzure, umwuka wawe wera mubemo mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, kuri Imana igira neza, icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana iguha umugisha, byukura bagirane kuko umucyo wawe uje. Imana iguha umugisha wowe ugiye gusheyaringa iri sengesho, byukura bagirane rikagera ku bantu byibuze 5 bikozwe nawe. Bikore abantu 5 muri telefone yawe, wanabarenza, wanayishyira kuri stati yawe, ariko abantu bakaribona iri sengesho. Hari umuntu waruguye umwuma uribuze komorwa, bikozwe nawe. Ukibikora Imana iguha umugisha. Wowe ugiye gukanda subscribe, reba ko wayikoze, niba utarayikora yikore. Ukiyikora wihuze n'amavuta y'igicaniro, byukura bagirane ayo mavuta kwambara, wakire kurabagirana. Kanda like, ntugende udakoze comment, ntukumva isengesho ngo ugende utavuze ngo amen, ntugende utavuze ngo amina. Rwose vuga ngo amen. Niba wafashijwe vuga ngo amen, wakire kurabagirana. Imana ibaha umugisha, ndabakunda, umugisha w'Imana ubabeho.